Apotre Gitwaza ati abarasta ni idini ya Satani. Ntihagire usongera kujya ku ruhimbi afite imisatsi karaze ipantaro icitse, gusa yibeshye cyane kabisa. Impamvu mvuga ko Apotre Gitwaza kuvuga ngo abarasta ni idini ya Satani yibeshya, muri Amerika hagaragaye idini ya Satani. Ntabwo turavumbura Satani, ntituravumbura Imana, ariko twavumbuye idini ya Satani, nabyemera ko ari idini ya Satani. Iri no muri propaganda yise After School Satan Prize, yo kwigisha imyemerere yabo mu mashuri. Baherutse no guteranira kuri hoteli bigisha ibyerekeye Satani ndetse n'ibibaranga. Apotre Gitwaza we rero ashobora kuba azi ko Satani wenda arangwa n'imisatsi karaze n'amapantaro acitse, ariko nta na kimwe rwose kirimo. Iryo dini rya Satani ryagaragaje ibintu bitanu biranga Satani. Ibintu bitanu biranga nyine dini ya Satani. Reka mbibabwire. Icyambere kiranga idini ya Satani: umusaraba ucuritse hasi uriho umuriro. Icya kabiri ni imyambaro itagaragaza umuntu nimba ari umukobwa cyangwa ari umugabo. Icya gatatu ni amahembe ariho amarange. Kane, inzara ndende zisize amarange. Gatanu ni ubwanwa bwo hejuru bwinshi. Ngibyo ibirango bitanu by'ingenzi batanze bigaragaza idini ya Satani. Murumva imisatsi karaze n'imyenda icitse, nge ndumva ngo nta birimo. Hanyuma rero abantu babazi ngo wenda ngo amategeko ya Satani ni ukwica abantu n'ubugome, ariko nabonye baratanze amategeko 7 ya Satani. Abantu bo mu idini ya Satani bakurikiza amategeko 7. Reka nyababwire vuba nayagerageje kuyashyira mu ncamake. Itegeko rya mbere: shishoza ugire impuhwe n'ineza kuri buri wese. Itegeko rya kabiri ry'idini ya Satani riravuga ngo komeza intambara y'ubutabera, komeza urwane intambara y'ubutabera. Itegeko rya gatatu riravuga ngo ntihagire uvogera umubiri wawe. Itegeko rya kane riravuga ngo ubaha ubwisanzure bw'abandi. Itegeko rya gatanu riravuga ngo emera ibihuje n'ubumenyi bw'isi ndetse ntugoreke ukuri kwa siyanse. Itegeko rya gatandatu ry'idini ya Satani riravuga ngo kosora ikosa ryose wakoze, hanyuma ukemure n'ingaruka iryo kosa ryateje. Itegeko rya 7 rya Satani ari naryo rya nyuma, ni amategeko 7. Itegeko rya 7 riravuga ngo emera amabwiriza ayobora umutima wawe kukuba intwari. Ngayo amategeko 7 y'idini ya Satani, ndetse twabonye n'ibiriranga 5. Urumva rero Apotre Gitwaza yarenze tu, yibeshye. Undi bintu bya Sekibi sinzi kabisa, ariko kuri kuziye kwari kwagaragara. Ibintu rero byo kwitana ba mwana biriya ni ibintu bishobora kutuzanira ikintu cyadushyira ahantu habi, kubera ko nabonye abagize idini ya Rastafarian bari gusaba ko bakigaragambya. Basabaga meya ngo bigaragambye, ariko bashoboraga ko bakora imyigaragambyo y'amahoro bakamagana Apotre Gitwaza bagaragaza ko yaba yibeshya kanababeshyera. Bashyira ukuri ahagaragara bagaragaze ko atari idini ya Satani. Ubundi Abarastafarian ni abantu bagira urukundo, bitonda, batajya barya inyama iyo ari yose, ikintu kiva amaraso. Ni abatemperance ba nyabo. Abarastafari twabavugaho byinshi, ariko igihe ni gito. Nge ndi H-Tandabop, turabakunda cyane.